naragenzuye ndareba sanga ibyaha abantu benshi bakora bituruka mu byago baba baragize. Naritegereje rero nsanga turamutse tugenzuye n'ibyago by'abantu hari n'ibyaha byabo dushobora gukumira hanyuma itengwa rya benshi rikagabanuka. Ndifuza ko tugirira umumara abantu kandi ndifuza ko duhindura imikorere n'umurongo ngenderwaho dufite tukawuhindura. Ni gute umenya ko umuntu yagiye kwiba ntumenye icyamuteye kwiba? Imana yabahaye inshingano zo kugenzura ibyaha by'abantu, ntimugenzura ibyago byabo. Umuntu akaba mu itorero ameze nk'imfubyi kandi nubwo umuntu tamubera papa na mama, nibura ushobora kugabanya umusonga w'intambara yagize gute yahuye nazo. Niyo mpamvu uzasanga abakobwa bacu, abagabo b'abapagani babihereranye, abasore b'abapagani babihereranye, haramuha ibihumbi bitanu akajya kuguramo twa kamambiri, yamuha ibihumbi icumi akajya kuguramo umwenda, haramuha ibihumbi makumyabiri akavuga ati ubu ngubu inzara igiye gushira, ugasanga barimo baragwa kubera ibyago ariko tukabagenzura ngo bakoze ibyaha. Ni munyemerere tureke kugenzura ibyaha by'abantu cyane, ahubwo tubanze tugenzura ibyago kubera ko mu byago ariho haturutse ibyaha. Turabashuhuje cyane abakunzi ba Mama Charlene official. Imana y'amahoro ibaho umugisha, nizere ko muguwe neza, nizere ko ukuboko kw'Imana gukomeje kubarwanirira kandi imigambi myiza y'Imana ikomeje kubana n'ubuzima bwanyu. Turabashuhuje rero mwebwe abakurikirana Mama Charlene official, aho mudukurikiranira hose muri mu Rwanda mu ntara nyinshi zitandukanye, aho muri mu bihugu by'abaturanyi by'ababanyi, mu bihugu bya Afrika, muri Amerika ya ruguru ndetse ni yepfo, muri Europe, muri Australia no muri Asia, aho mugenda mukurikirana ibiganiro bitandukanye, filme yo kuwa gatandatu Buhenebere Karundura, aho mukurikirana filime yitwa Ikigugu itambuka kuwa gatatu, filime yitwa Imperuka itambuka kuwa mbere, aho mukurikirana ikiganiro cyitwa Menya Nibi mububatse, ikiganiro cyitwa Tegure Ejo Rubyiruko Hakorwa Iki Mwitorero Kera Nubu Hitorero. Mbese murabyumva, ni ibyo kurya by'umwuka bitandukanye bihari. Aha rero nk'uko muri kuhabona ni kuri Delis House iri hano ku Ruyenzi. Murabona aha hantu twicaye na hantu wiyakirira, na hantu ushobora kuzana n'umukunzi wawe, na hantu wazana n'umugore wawe. Mbese aha hantu ni heza cyane. Rero hari ibikorwa byinshi bitandukanye kuri Delis House. Hari piscine, hari aho abantu bakunda ibikorwa by'imyidagaduro, siporo, ahantu ababyeyi babashuti banjye bashaka kujya kuri taye. Hari ibikorwa byiza byinshi, niho twicaye rero turi muri iki kiganiro. Aha ni herereye rero, iyo ugeze ku Ruyenzi hari umuhanda utambika ujya ahantu bita mu Rugazi, ugitambika gatoya rusengero rw'abagaturika, ni hafi cyane. Rero turabakiriye, ni karibu, namwe muzaze mwirebere ibyiza. Abantu bazi gutanga keya, hari ibyo kurya, hari ifunguro, icyo umuntu wese yifuje kirahari. Nkomeje nyine no nzabishyuza sha, umva, nkomeje nyine no kubishyuza abantu mwese mufitiye amadeni, ariko ntuzagira ubwoba, naho waza ukangurira nka brushette imwe tukicara tukarya tugasangira. Yeba abakunzi banjye mwirwa mumbwira ngo murankunda, naha ngaha nzabirebera nyine, niho bureberwa. Hanyuma leto wahaye ikaze abazajya baturuka mu bihugu by'amahanga, muzi naha mu Rwanda, ni karibu. Tuzajya dushyira nimero za telefone mu kiganiro, ubundi n'ibindi mukeneye kumenya mujye mubibaza Mama Charlene. Okay, tugiye kuganira rero muri uyu mwanya. Murabizi ko tugenda duhugurana mu buryo butandukanye. Ndashaka ko tuganira muri aka kanya ikintu ndashaka, hari abantu ushaka guhugura. Ndashaka guhugura abantu, abantu bajya bakunda kumenya ibyaha, bakunda kumenya ibyaha abantu bakora ariko ntibamenye ibyago byabo. Kandi ibyago, ibyaha abantu bakora biba byaraturutse mu byago. Aka kantu byabaye ngombwa ko nicara tukagatekerezaho, hanyuma tukareba kubera iki abantu bakunda kugenzura ibyaha by'abantu, bakunda no kubimenya bakanabatenga ariko ntibagenzure ibyago byabo. Kandi burya ibyaha bituruka mu byago. Ndongera ngasubiremo bwa gatatu kugira ngo turusheho kumva neza. Usanga abantu bose iyo bari kureba umuntu bamucunga bagira ngo barebe ko hari ibyaha yakoze.
ibyo ngibyo kabona bishishikaje abashumba bishishikaje abadiakoni bishishikaje abakristo umuntu yakora icyaha abantu bose bakamumenya bakanabimenya ariko yagira ibyago ntihagira ubimenya kandi naragenzuye ndareba sanga ibyaha abantu benshi bakora bituruka mu byago baba baragize naritegereje rero sanga turamutse tugenzuye n'ibyago by'abantu hari n'ibyaha byabo dushobora gukumira hanyuma itengwa rya benshi rikagabanuka rero ndashaka mbabazi nawe iki kintu uze kugitekerezaho kuki abantu bakunda kumenya ibyaha by'abantu ariko ntibamenye ibyago byabo kandi mu byago ariho haturuka ibyaha yego iyo umuntu yanywa inzoga ari umurokore bishobora kumenyekana mu buryo bwihuse ariko yaba yagiye mu bitaro ababimenya bakaba bake uyu mwuka uri guturuka ni umwuka w'abana b'Imana iyo umuntu yishingiye ngo yarishingiye itorero ryose rihita rimenya ko umuntu yishingiye bakabimenya ndetse ukabona abantu birabashishikaje ariko yagize ibyago byo gusohorwa mu nzu yabuza y'ubukode ntago abantu babimenya kandi intego nyamukuru ushaka ko tuganira nuko ibyaha abantu bakora hanini bituruka mu byago ukoze urutonde rw'abakobwa dufite mu itorero bagiye bagwa mu byaha by'ubusambanyi byagiye bituruka ku byago by'ubuzima bubi babayemo bigatuma bagwa bashaka amafaranga hanyuma tukamenya ko babaye indaya tukamenya ko batwaye inda tukamenya ko bavuye mu gakiza ariko ntitwigeze tumenya ko babuze amavuta yo kwisiga ntago twigeze tumenya ko babuze ay'ubukode ntago twigeze tumenya ko bashonje bakabwirirwa bakaburara bakabura imyambaro bambara ibyo bintu ntitubimenye ariko yakishyingira twese tukabimenya uyu mwuka nturuka ku mana tugomba kumenya ibyago by'abantu tukabona kumenya ibyaha kuko nitumenye ibyago tuzakumira ibyaha ndashaka kuvuga aha hantu nitonze Imana ihamfashe ni amagambo akomeye kugira ngo tuyumve mureke mbabwire za raporo abadiakoni bagira mu nsengero bagira za raporo runaka nta giterana wa mukobwa akora mu kabari wa wundi yaraguye nta gisenga yagiye muri indi torero numva ngo afite umugabo wamwinjiye numva ngo byagenze gutya ariko ngo bahirutse kumubona mu kabyiniro ariko ngo bamufashe yasinze urumva makuru abadiakoni batanga ndifuza ko tugirira umumara abantu kandi ndifuza ko duhindura imikorere numurongo ngenderwaho dufite tukawuhindura ni gutumenya ko umuntu yagiye kwiba ntumenye cyamuteye kwiba imana yabahaye inshingano zo kugenzura ibyaha by'abantu ntimugenzura ibyago byabo kandi nge namenye ko hari abantu dushobora kugenzurira ibyago barimo tugakumira ibyaha bakora umuntu aba mu itorero yarekwe kuba ari mu muryango kuburyo ashobora gusonza naho atabona umugaburira akabona umubwira yuko azarya ariko umuntu abura umugaburira akabura n'umuhumuriza umuntu aragenda akabifubye akaba mu itorero ririmo abagabo bakomeye n'abagore bakomeye ririmo amafaranga ririmo abanyacyubahiro ariko umuntu akagumana agahinda k'ubupfubyi umuntu akagumana agahinda k'ubukene umuntu akagumana agahinda k'imibereho mibi Jyewe ndi kubona itorero ryataye inshingano kandi nimvuga itorero niwumva umushumba n'umupasiteri itorero ni njyewe kandi itorero ni wowe hari ibintu dukwiye kuvamo hari ibintu dukwiye kureka hari ibintu dukwiye kuzinukwa umuntu akaba mu itorero ameze nk'imfubyi kandi nubwo umuntu utamubera papa na mama nibura ushobora kugabanya umusonga w'intambara yagize gute yahuye nazo niyo mpamvu uzasanga abakobwa bacu abagabo b'abapagani babihereranye abasore b'abapagani babihereranye haramuha ibihumbi bitanu akajya kuguramo twakamambiri yamuha ibihumbi icumi akajya kuguramo umwenda haramuha ibihumbi makumyabiri akavuga ati ubu ngubu inzara igiye gushira ugasanga barimo baragwa kubera ibyago ariko tukabagenzura ngo bakoze ibyaha ni munyemerere tureke kugenzura ibyaha by'abantu cyane ahubwo tubanze tugenzura ibyago kubera ko mu byago ariho haturutse ibyaha Mani baho umugisha
umuntu akamenya ngo umuntu yaraguye aho kugira ngo turebe icyatumyagwa ahubwo tugeta dufata imyanzuro yo kumutenga njyewe sigaye mbona mudakora nk'abikorera mwabaye banderera abandi kandi uyu murimo twahawe n'Imana ngo turagire imikumbi y'Imana twite ku bantu b'Imana n'umurimo tugomba gukurikirana kuko ari umurimo tuzabihemberwa rwose ugasanga icyifuzo cy'uko umuntu yaguye bagifatiye mu birere ndetse n'inama yiga kubaguye ntago igirambirana kuko imyanzuro bafata niyo gutenga gusa ariko uburyo umwuka wo gutenga mbibutse ko iyo twatenze tuba twapfushije kandi ukabona abantu bose barabishishikariye barishimye ngo umuntu yatenzwe ariko abantu bakabasohora mu mazu bakabura amafaranga yo kwishyura amazu abapasteri ntibabimenye n'abashumba ntibabimenye umuntu akarwara agahera kwa muganga hakabura imiti akabura n'ibyo kwiramira abapasteri n'abashumba ntibabimenye abo badiyakoni bajyana amaraporo bahora bajyana raporo z'ibyaha gusa ariko iz'ibyago ntazo bajyana yashatse undi mugabo wa kabiri nayo makuru wa mugore baratandukanye yashatse undi mugore nayo makuru mubamo ariko ndifuza kubabwira ngo mwataye inshingano mwataye umurongo aho muri kunyura ntago ariho ntago byagakwiriye ko umuntu agira ibyago hakabura abamwitaho hanyuma yagira ibyago itorero ryose rikamwitaho ntago icyo ari ibikorwa by'abana b'Imana umuntu bamufashe yibye ese yibye yibye kubera iki kuzi kumwuka wo kwibuta mubaho ni mubanze mucukumbure yibye kubera iki aho kugira ngo mwice gitera mwice kibumutera yagiye kwiba kuko abana baririye rimwe yagiye kwiba kubera yuko amezi y'inzu amaze kubane yagiye kwiba yego nicyo cyabimutereka tubyemere ko yagize intege nke ese iyo tumenye yuko yagiye kwiba kubera abana baburaye nta kintu nk'itorero twari gukora hanyuma tugakumira ubwo bujura bwe niki cyatumye yishyingira ubundi imbere yuko yishyingira yabaga hehe ahantu yabaga byari bimeze gute none sereka nkubwire nimba umuntu arambirwa ubuzima akajya kwiyahura ni gute umuntu atarambirwa ubuzima akajya kwishyingira aribyo twita kwishyingura hari ibyago by'abantu dushobora kumenya mbere tukabikumira nk'itorero niki cyabimuteye ko yaririmbaga muri korali yitonda ko yari umuhanuzi mwiza byagenze gute ko yari umudiyakoni byagenze gute nitumenye ibyago by'abantu hanyuma tumubone kugenzura ibyaha byabo kuko mu byago ariho haturuka ibyaha kandi nidukumire ibyago by'abantu tukagira icyo tubikoraho bizatuma n'ibyaha bigabanuka uzi ko umuntu yicara mu itorero rimo ibihumbi n'ibihumbagiza ririmo amaturo rimo ibyacumi hakabura mituwere yamara kubura mituwere ariko reka mbabwire buriya nta soni mwebwe bibatera iyo mubona mu mudugudu mu murenge mu kagari mu gihugu bafata abakirisitu banyu ngo nta mituwere bagira n'ibyacumi batanga buri munsi nta soni bibatera kweri ejo bundi nahoze mvuga ngo amafaranga abashumba bakorera n'abapasiteri ariko n'abashumba bamwe kuko si bose iyo aba byakundaga bakayagabanyaho bakayaha abapolisi kuko mbona aribo bakora akazi kavunanye ariko kwicara mu ntebe wagira ngo bazi badodeyeho ukumva yuko inshingano yawe ariyo kwicara mu myanya y'ibyubahiro ariko nimureke mbabwire nimutigishwa na bibiliya muzigishwe n'iki muzigire no ku gihugu mujye mureba aho meya ava hejuru mu rwego rwo hejuru akamanuka akajya kureba abaturage ariko wowe nta nubwo uzi abakristo uyoboye abari bo birababashe mumariye icy'abakirisitu ahubwo muzi kubatenga ngo bakoze ibyaha ariko ngenje kubabwa ngo nakoze ubushakashatsi ibyaha abantu benshi bakora bituruka mu byago bagize umuntu akicara agasanganira urutoki rumwe ni gute umuntu abona ari wenyine kandi aririmbana n'abantu ijana ni gute umuntu yisanga ari wenyine kandi afite itorero ry'ibihumbi n'ibihumbi abarizwamo akahakora n'umurimo ko ari byo ni gute umuntu ajya gukora ubukwe akajya guhinga umubera pare kandi abana n'abagabo bangana kuriya
ni gute umuntu ajya gukora ubukwe aba mu itorero haparika amamodoka ageze mu gihumbi agashaka hana kuri modoka kayibura ari umwana w'umukene cyangwa ari ifubye ibyo bintu ni ibiki ni gute umuntu ajya mu bitara kaburaji aririmbana n'abantu bangana namwe hadiya konana n'abantu bangana namwe akaburaji jigura 800 vije ya pome akabura kavanja akabura gatogo ariko itorero mumeze mute maze mwicare ngo muzajya mwijuru ijuru se warijyamo gute isi yarakunaniye kuyibamo maze mujye murira ngo amaturo yaragabanutse ni mureba nabi muzayabura burundu kundi se amaturo mwakoze iki kugira ngo mubone amaturo murinda muhembwa amaturo mukora iki rega gitifu reka hembwe aba yatanze raporo y'abakristo bari mu mudugudu we abaturage bari mu mudugudu we abakorera raporo hiburuzi raporo batanga gitifu atanga raporo mudugudu agatanga raporo polisi itanga raporo abasirikare bagatanga raporo inzego z'umutekano inzego z'ubuzima inzego z'uburezi hose batanga raporo mwebwe rero muzi ko nta raporo mugomba gutanga ariko burya zirahari Nje ndifuza ko umuntu ashobora kuba mwitorera akishimira ko aririmo ku buryo n'abataririmo banezezwa no kurizamo ku buryo umuntu avuga ati nageze mwitorero mpindurirwa ubuzima ariko umuntu ajya mwitorera arira agakomeza kurira kandi hagombye kuboneka amabagomba kumuhoza umuntu aza mwitorera ababaye agakomeza kubabara kandi hari hakwiye kuza abantu bamumara umubabaro umuntu aza mwitorero arushye agakomeza kuriruhiramo kandi Imana iba yarashyizemo abantu bagomba kuruhura abandi umuntu abantu bari kuva mwise biruka nk'abahunga baje mwitorero ibyo basize mwise bakabisanga mwitorero Imana itugirire neza duhindura ingamba dufata imyanzuro kandi nidukora ibintu byiza amaboko y'Imana yacu hazaba magani kuri twebwe azadushyigikira Imana izaturwanirira kandi kubabwira ngo kuki abantu bamenye ibyaha by'abandi ntibamenye ibyago byabo kandi ibyaha bituruka mu byago Imana itugirire neza Njyewe ndifuza ko buri wese yisuzuma nanjye nkisuzuma nawe ukisuzuma kugira ngo tugire ikintu tumarira abantu b'Imana Imana ituzanira kandi nimureke mbabwire ntitukabe mu buzima bw'abanyamwigendaho ngo twikunde ntago Imana izava mu ijuru rwose ngo yururuke ngo ize igirire neza abantu izanyura mu bantu igirira neza abandi kimwe nuko shitana nyura mu bantu agirira nabi abantu ni munyemerere muze dukorera Imana ibyo yagakoze ihibereye haleluya tuyibere ambasaderi ibyo Imana yagakoze tubikore haleluya kandi iyo ukoze ibintu Imana yagakoze ihibereye reka nkubwire nta bindi bibazo igutera inkunga ikagushyigikira ikabana nawe ikakugirira neza ibyo bintu amaso yacu yarabibonye ukavuga ijambo Imana yakavuze ihibereye ukagira igikorwa ukora Imana yagakoze ihibereye ugahumuriza umuntu iryahumura Imana yakamuhaye riri mu mutima rikanyura muri wowe iyo ubaye uwo muyoboro nta kintu waba ntacyo waba nta wakurwanya ngo akubashe nta wagutera ngo ntago bishoboka nimuze dukora ibintu Imana yagakoze ihibereye nimuze twisubireho ibintu mukanya hari ikiganiro ndi bukore kivuga ukuntu tugomba kubaka ibyo twashenye kuko ari twe twabyisenyeye ku buryo abantu bazajya batureba bakifuza kubana natwe ariko ubu umuntu uramubwira ngo urumurokora akabona kuri ikigage cyasabagiye akabona kuri suruduwiri uri kambuca kubera iki uburokore bwawe nta terambere yabubonyemo mwarakoranye uramuteranya mwaragendanye uramusiga mwarasangiye uramucura ntambuto batubonaho iyababazi banagabaza uzi gukorana n'umurokore mu kazi ukagira ngo nibandi uri gukorana naryo uzi kuza n'umukozi mu rugo w'umurokore ukagira ngo wazanye ibandi nta muntu ugishaka umukozi w'umurokore kuko byose byabaye bimwe niyo mpamvu ubona abasore bava mu rusengero bakajya kurambagiza abapagana akavuga ati byose ni hahandi na ntuza yaramurambagije aramwahagirana kuki abantu badashaka kubana natwe kuki batashaka kuza gusenga kuki badashaka gukizwa nuko ntacyo batubonyeho kuvuga ngo uri umukozi w'Imana ye baba data dore izina ryataye agaciro kubera iki yakubitanya n'umukozi w'Imana aramwambura yakubitanya n'umukozi w'Imana aramuhemukira yari yarashakanye n'umukozi w'Imana aramuteza
atabeshya se nimunyemerere twekwirirwa tugenzura ibyaha by'abantu ahubwo tugenzura ibyago byabo kuko mu byago ariho haturutse ibyaha ndumva ashaka ko dusenga Imana ibahe umugisha Erega urugendo rwo kujya mu ijuru tuzarutegurira inaha mu isi nta muntu uzaba mu ijuru atararibayeho inaha nubona ijuru utariri muri mu isi ujye umenya ko naryo ntaryo uzabona kuko uzaribamo wararibagamo tugiye kubwira Imana iduhe kwita ku nshingano zaturebaga tutigeze twitaho ngewe menye zanjye nawe umenye zawe buri wese afate pozisiyoziye mu itorero uri umudiyakoni uri umuririmbyi uri pasiteri uri umukristo abantu baturuhukireho batubonereho umugisha ntihakagire ubabara kubera wowe ntazagira uwifuza gupfa kubera wowe ntukagira bubangamira ntukagira bugora ntugateranya abantu ntukagira ishyari ntukabigisambo ibyiza byose ubona wagirira umuntu akiberaho ujye ubimukorera cyane ko nababwiye ko muri ubu buzima ari nguriza nzakwishyura tugiye gusenga Imana iduhe support iduhe umusada Imana nibaho umugisha kubwo gukurikirana izi impuguro kuri Mama Charlene official tugiye gusenga inyama n'amaraso ntibyakunda ariko baragaza Imana byakunda turakubashye cyane Imana tugushimiye kugira neza kwawe kwabanye natwe tugushimiye amagambo meza wateguye muri uyu mwanya kugira ngo ugaburire ubwoko bwawe Niyo mpamvu nkwinginze nkubwira ngo yaherekeze agere kubo yagenewe agire umumaro aya magambo bakarabye abasiga bambike maze tube uko ushaka ntitube uko dushaka urakoze ndagushimye komeze kudushyigikira muri uyu mwanya icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu Amen Imana ibaho umugisha mbifurije amahirwe masa iyo kugira ngo tubere abantu tube abantu b'umumaro imbere y'Imana n'abantu hanyuma mukomeze mukoreshe ya mwandika hepfo kuri comment abatarakora subscribe muyikore kugira ngo musangize abandi ubutumwa Imana y'amahoro nibaho umugisha